Mwaramutse neza. Umutuzindukiye, niki cyabateye? Byihorera wa muyobozi we. Umva, ubu ngubu ibintu bimaze kundembya, umva. Yego, ndabona uzindukiye da. Mwaramutse neza. Yego. Mbona mukuriwe, ndamwazitewe ryari? Ngaka gatebe nka wicaye kanza n'akandi. Ababyeyi bese aha bintu ni hatari. Kuva ryari se? Wajyana isekuru ukona bwira maranye amezi 6. Ngahe? Amezi 6. Uwo mugore ariko mbana. Nyine ngiye ikintu cyari kinzanya, mfite ikibazo. Kimeze gite? Hari uko undeba, uko ngenda uri umukene nawe ruguru nyine, uko ndeba hari umuntu wanteye inda, inda irinze kugera mu mezi 7, ntashaka no kumfasha. Ubu ngubu nicyo kintu cyari kinzanye aha ngaha. Ibyo bikuzinduye? Nibyo binzanye rwose. Muyobozi, mbabarira, nanjye ndakwitabaje rwose. Ikinzanye ni uko mwamfasha rwose pe. Ubu se nta ndagufasha iki nanjye ko ndi indembe? kindi. Ariko uri umuyobozi. Ese sha, ubu ndakora iki? Mwambwira icyo ndakora. Uwaguteye inda simuzi, ariko rero mu kanya saa 8 haraba inteko se kuza wenda ikibazo cyawe ndaza kugikemura, ndaza kuza ukivugire mu nteko, abaturage babyumva. Wenda n'uwo waguteye wenda araba n'abahari. Umva nje ibyo nta kibazo binteye. Reba imisozi zose nzamutse, basi ngiye kwirirwa nirirwa nicaye mu nzira, ariko ncunganwe n'isaha saa 8 zigera, kuko meze nabi pe, meze Ubu se mawe, ndabona wararenganye. Meze nabi. Mana, ubwo nyine izo saa 8. Ubu se imfashanyo leta itanga urayibona? Nyibona hehe se ko? Ahubwo se ubundi baba bakubonye? Ntabwo bayima nyine. Baba bakubonye se ahubwo? Ubwo nyine Muri iyi minsi rero ibintu byo guterana amada ku bana batoya bimaze kuba icyorezo. Ndaza kubwira abayobozi bandi hejuru turebe icyo twakora. Nta kibazo nyine, muraba mukoze. Sawa, ugibwa mu nteko saa 8, ubwo turaza kugira uko tubivuganaho. Nta kibazo. Ugende neza, dore tanavamo, ndabona ntazi ibyo ari byo. Ibintu byo muri iyi minsi nabyo rero, se uriya mwana akiri n'umwana noneho. Anje, nawe uyu munsi ntabwo wagiye ku ishuri? Ese uri kumbwira ngo njye ku ishuri? Uzi kuba banyirukanye amafaranga y'ishuri ku ishuri, nayo nagiye n'amafaranga bampaye. Wakwirukanye ryari? Ubwo mama, hashize nk'icyumweru. Ko mutabimbwiye? Nabibwiye mama, sinzi impamvu atabikubwiye ariko. Kuko nta n'amafaranga afite. Ubwo ndava mu ishuri. Reka nze ndebe ukuntu ndaza kubigenza. Ubu rero hashize igihe. Cyo ngajya mu kazi kawe rero. Ibibazo bira ibibazo, noneho ndabicikira hera umwana ngaho ku ishuri kurya, reka data. Ariko se abosi nawe, reka data, nandi kumugeraho. Ariko uretse nze sha, nibutse uri akantu nibutse, reka nze nk'umutekere n'udafata uretse. Nayo ntuye hepfo aha ngaha. Uyu nguyu? Ariko hari ikibazo cyari kinzanye. Usanzwe umuzi, ufite ikibazo? Nawe nari Ikibazo kikinzanye mu rugo. Ariko ni mushya muri karitsiye. Ubanza ari mushyashya. Yaje mu Ikibazo nama. batuzaniye muri ikihe ko batari kucyitubwira kare umuntu agena Neza. kumva? Bafite ibibazo by'amuzanye. Kubona umuntu adashonje. Mwiriwe. Yego. Yego. Bari muri aho? Turaho, turakomeye. Mwazindutse, ariko mwabukereza. Mwazindutse da, muzinduke kurusha mudugudu. Mwabukereye. Yego. Ngo bazindutse. Ni ibibazo bituzanye. Oya, kandi bakamaze kubyicura, ariko umucaha umudugudu umuntu Tuzanye. Mwazindutse. Ni ibibazo bituzanye. Ibibazo byabaye byinshi. Muraza kubyumvira muha. Ibihe bibazo? Hari umugore wabyibushye rero mu gitondo. Ubwo ari ikibazo, ntitumuzi no muri iyi Uwo mugore tuwamugaragaza, uwo batinda ni uwo. Umugore umugore nahaguruke tumurebe. None se uwo mugore muri kugira ngo ni uriya? Uwuhe? Uwo nguwo wicaye aho ngaho. Niba ari uyu we turamuzi, turamuzi da. Ko bamuhohoteye? Aracyari pe. Icara mbanza n'umubyeyi, uba wicaye gato ndahora nakuriwe, wicaye mbanza. Umushake n'agatebe keza bariko bayicayeho. Haguruka. Agatebe keza, ave muri. Aya nabe yicaye aba yihanganiyeho gato, ndamumbwira. Uyu we si kandi. Umugore nawe kandi waturutse. Mudugudu, mfite ikibazo. Simbwiye, ndi kumva. Umugabo witwa Tonoma yamfashe ku ngufu ntera. Uyu mugore nawe tuzi muri. Uyu mugore yawe tuzi muri karitsiye. Umugore ukuvuga ari guhindura ni umugore. Ubu uyu mugore uri kuvuga umugore gutya, umugore utagira n'ibere kuko abaho. Muceceke mbanza n'ubwo ikibazo kubaza, muceceke, muceceke. Umuturage, mbwira, ndi kumva. Komeza umbwire. Nuko ari nimugoroba, Ehe. umugabo uyu nguyu witwa Tonoma Bigenda bite? angupise umutego gutya nanjye ngwa. Utagwa. Ubu ni ugukomeza. Uyu mugabo ni umutekamutwe. Uceceke mbanza n'umve ibibazo byo, komeza. Usa n'umugore. Aca bugufi, nuko arapfukama. Oya, ihangane, ihangane ma, ihangane yo, ihangane. None yaje no kumfasha, dore nguyu nubwo arimo yishamo. Iyo ndasiriye. Wicaye. Uwuhe? Uyu rwose. Ariko uyu ntabwo ari umugore, umugore. Umugore ufite favori abaho? Umugore wicongesheje. Murabona ko adafite ubwanwa. Imisemburo myinshi. Have. Nta misemburo. Uyu mugore, uyu ni umugabo. Umugore yameze ubwanwa ryari? Nahaguruka tubwire, nahaguruka. Umugabo, abagabo bagorwa. Abagore bagora. Namuteye inda, turi gupfa iki? Muri gupfa iki? Cyo ribara. None wowe yashana aje kubeshya se? Yashana aje kubeshya? Ubwo se mudugudu koko, ubu uyu ni umugabo, umugore? Ariko se Ko rero uyu muntu nje ndi kubona uyu mugore. Muzihe navuga ahantu ahubwo baba bahuriye. Umugore nta hantu muzi, mbese wareka kwiyubamamo nka. None kuri kwihisha. Hagarara kure. Nareka tumurebe. Umugabo, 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 yewe. Umugabo Rwanda si. Uyu ni umugabo. Mubwire, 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 tumubwire gute wowe wahinduye umugabo? Mbwira. Ariko se uyu mugabo ni wowe wanteye inda, ahubwo nawe ari kuza kugira. Uhuriye. Wanteye inda nje mbikubwira. Uhuriye. Mbwira, mbwira ukuntu wihinduye umugore. Wari uri gushaka iki? Mumbarize uyu nguyu nawe ibyo yari kumbwira ngo Nje ni wowe namutereye. wanteye inda, ubwo se uri Iyi kubona nda ko waba ndi idakuze. ikigoryi? Uri kubona nje ndi ikigoryi Aho ni cyane? ngo Uri kubona wamuteye inda. wanteye inda. Vuga se nyine, vuga. Wahuriye hehe se? Umva, ni wowe wanteye inda, nje ntabwo nabyihangana. Kandi umudugudu nawe ugiye kurwana. Ngani mureke manze nihagarike nze mbisobanure. Nagume hano, nagume hano. Oya, nabisobanura ko njye. Uvuge neza. Dore mu kiriya karitsiye wari utumye iyi. Urumubeshera ni umuntu w'abandi. Gira vuba vuba. Nje wanteye inda, Utwandurije uri kumbesha izina ngo ufite za miliyoni biki byose, none indirinze kugira miliyoni. Yekuntu yaguha umusozi yagutinda. Wemereye iki se? Arize ni wari umuri. Nemereye iki se none ko wamanje wankanga ubundi njewe? N'abakike. N'ubu mugifate. Ukapfa kuba nzi n'aho utuye, umva. Mbega kaga! Ese wowe buriya mwahuriye? Turamushaka muri. Umbwire gucesha, ariko nawe byababa. Ubwo se umuntu w'umutekamutwe nk'uriya mwahuriye, mugabo uri kwihindura abagore? Umukobwa se umubonaga atari indaya? Ntagende. Uyu mukobwa niwe wamwigemuriye. Ku buryo yaba indaya bwo, ku buryo. Areba, ni indaya, ndamuzi. Ntagende. Yahise yanganutse ari. Ntibwaje kurega. Ntibwaje kurega. Abonye kanigire mu kazi kanje, mugume mu byanyu. Kamufashe se, twaje mu nteko, iyo tutaza mu nteko byari. Rero yagiye yaramubuze. Yari yaramuburiye he? Yari yaramubuze, none yamubonye se, muragira ngo bigenze? Inda yari izagera gusa, umudugudu bigiye. Aho nari narabimubwiye. Turajya gushaka uriya mugabo turebe ko ndari icyo yamufasha. Ubwo se uriya mugabo uri kwambara amaribaya Ari yagufashe? kwiyoberanya kare. None se mvuge ngo Urasa azamumarira. Tugende tumushake. Tujye kumushaka. Tugende Tumushireho tumushake. n'abantu. Byose buriya ntago munzi sha, ntago munzi.